turabasuje cyane twongeye kubifuriza gukomeza kugubwa neza, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Reka tubifurize weekend nziza, tubonereho kandi kubaha ikaze muri aya makuru yacu yo muri iki gitondo cyo ku munsi wo kuwa gatandatu. Tukaba turi ku itariki 19 rero z'ukwezi kwa karindwi, tukaba turi mu mwaka wa 2025. mu nyemero mbabwire ko muri iki gitondo n'ubundi iki tuzinduye nta kindi na makuru agezweho nkuko maze kumenyero. Amakuru yacu akaba n'ubundi abagenda garuka hano muri Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu ntambara ikomeye cyane ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC. Muri aya masaha rero iki tuzinduye n'ubundi tugiye kugaruka ku mirwano ikomeye cyane. Iyi mirwano ikaba iramukiye mu bice bigiye bitandukanye, haba muri Sud Kivu ndetse no muri Nord Kivu. Gusa ubu tuvugana muri aya masaha amakuru ari kutubwira ko cyangwa se amakuru ari maremeza ko imirwano ikakaye cyane mu by'ukuri iri kubera hano muri teritwari ya Warikare, aho abarwanyi ba M23 bagabye ibitero bikomeye cyane ku ngabo mu by'ukuri ziri kurwana ku ruhande rwa guverinoma, hakaba harimo n'abacancuro. M23 ngo ikaba imeze nabi cyane yabagabye igitero cyangwa se umuriro ukomeye cyane. Ni nyuma yuko ku munsi w'ejo mu by'ukuri bari batangaje ko bagiye gutangira kwirwanaho, bagatangira guhangana n'ibitero by'izi ngabo biri kugenda bigabwa cyangwa se bari kugenda bashyira mu bice bigiye bitandukanye kugira ngo baze kugaba ibitero kuri M23. Iyi nkuru turaje tuyibavire imuzi n'imuzingo. Hanyuma ku rundi ruhande turaza kugaruka ku mirwano yabaye ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo hakaba harabaye imirwano ikomeye cyane. Iyi mirwano ikaba yarabereye muri za Rurambo, aha ni muri Sud Kivu. Iyi mirwano rero hari ibyo abantu benshi mutamenye. Iyi mirwano witwa Sematama ndetse na Gakufe ejo batanze irindi somo ry'intambara kuri izi ngabo ziri kurwana ku butegetsi bw'Ikishasa. Ese batanze isomo ry'intambara mu buhe buryo? Icyo wamenya cyo mu by'ukuri uwo kubari inkuru nuri hano muri uyu mujyi wa Uvira bitewe n'ibyo ku munsi w'ejo yaba yarabonye amakuru kuri iyi mirwano yabaye ku munsi w'ejo ndetse nuko biramutse, nayo tukaba tugiye kugenda tuyabavira imuzi n'imuzingo. Turaza kugaruka kuri ya delegation ya M23 yagiye idoha gusinya amasezerano cyangwa se kuba baganira na leta Kinshasa ndetse bakanasinya mu by'ukuri amasezerano agiye atandukanye ku ngingo zigiye zitandukanye. Ubu tuvugana bakagombye kuba barasinye ku munsi w'ejo ariko ntabwo basinye. Ese byagenze bite ko batarasinye? Byose biri mu byo tugiye kugenda tubagezaho. Tuze gucana mu bice bigiye bitandukanye ndetse n'andi makuru y'ibiri kubera hano muri aka karere k'ibiyaga bigari. Muri iki kiganiro mumaze kumenyera ko mba ntari njyenyine, aho mba ndi na Vincent Macacare nawe akaba ahari. Tukaba tugiye gufatikanya kubagezaho amakuru navango na makuru agezweho ndetse akomeye cyane. Nkandira kuri subscribe niba ugeze kuri uyu muyoboro ari ubwa mbere, nkandira kuri subscribe ndetse nkande no kunzogera kugira ngo inkuru zacu zicyagera nawe uzajye uba mu wa mbere mu kubona amakuru cyangwa se ubonere amakuru ku gihe. Kuri mwe mwabikoze rero, icyo mwambusabwa nta kindi ni ugukanda kuri like ndetse mukanasharinga, none tugakomeza kugenda twagura umuyoboro kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Nta gutinzamo, reka amakuru yacu duhite tuyatangira cyangwa se duhite tuyahera hano muri Warikare, duhita tunamanuka muri Uvira. Tubabwire Uvira naho ibintu ntago bimeze neza naka na gato. Amakuru aturuka hano muri Warikare aremeza ko ngo kuva ku isaha 10 za mu gitondo zo muri Rukerera, nababwe nti uyu munsi turi ku itariki 19, kuva ku isaha 10 zo muri iki gitondo cyo ku itariki 19 ngo ingabo za M23 zagabye ibitero bikomeye cyane muri groupement ya Banakindi, ngo ni groupement ya Banakindi muri village rero ya Karinga niho ibitero M23 babyutse ibigaba. Aha ngo hakaba hari hamaze kwikusanyiriza ingabo nyinshi cyane ziri kurwana ku butegetsi bw'Ikishasa, aho bavuga ko bari bamaze no kuhageza ya groupe iri special cyangwa se babandi beza cyane mu gukoresha izi ndege zitagira abapilote bavanwe mu gihugu cya Ukraine. Amakuru akava ko M23 tuvugana ngo yamaze kubazingira amahongaho hagati, yamanutse mu misozi sasa irabafunga. Ubu tuvugana ngo iri kubakubita icyitwa bajyana amaza, iri kubakora nk'ibyo ejo bakoze n'ubundi hari muri za Rurambo, aha muri Sud Kivu no turaje tuhagaruke.
ubu tuvugana amasaha ari imbere, sinzi ngo turagaruka turi kuvuga iki. Impamvu ndimo ndavuga ngo sinzi icyo turi bugaruke tubabwira, gusa ariko report turi buze kubaha mu by'ukuri mu kiganiro gikurikiyeho ntimuze gutungurwa no kumva haguye benshi cyane, kuko ndakubwiza ukuri ngo aba bagabo bari bamaze kwitegura hariya, ndetse ngo biteguraga M23 irimo kugenda ibarekinga irimo rabareba, ngo bakabiteguraga byo ku rwego rwo hejuru, ariko imyitegurire yabo ikaba ngo bari kwitegura kugira ngo baze barebe ukuntu bakwihuza n'izi wazarendo ziri hano muri za Masisi, kuko haryo hano muri za Masisi ku zone naho cyangwa se muri bice bya za Masisi ku zone bavuga ko hakirimo icyitwa wazarendo, ngo izi wazarendo ngo zijya zigira gutya zikarwana, ariko ngo zikarwana zigengeseye kuko nta musada ziba ziteguye kuba zabona. Izi ngabo ziri muri ibi bice cyangwa se ibi birindiro ndimo ndababwira muri bice M23 yagabyemo ibitero, bakaba ari bahazanye izi ngabo bahashyira n'ibirindiro bikomeye cyane biriho n'aba bamilisene cyangwa se n'aba bacancuro, bafite gahunda ngo gufatikanya ngo n'izi ngabo cyangwa se n'aba bazarendo barimo na FDL bari hariya, kugira ngo reko bahita binjira muri Masisi cyangwa se Masisi ku zone, nibarangiza noneho ariho batangira kooperatingira urugamba rwo kuba bagarura ibice byinshi byano muri Masisi, Goma ndetse na Rucuro no mu bindi bice bigiye bitandukanye. M23 ikaba yabimenye hakiri kare cyane nk'uko amakuru arimo kutugeraho. Burya ku munsi w'ejo uwitwa Lawrence Kanyuka yasohora iratangazo afite amakuru menshi cyane mutagira ngo yapfuye kuza kuri mikoro aturaho ngaho, kuko akimara kubisohora nibwo muri kumva ko ibitendo byahise binaba haba hano muri Rurambo, hahise habyukira imirwano muri urwo rukerera, none biramutse muri Warikare, ubwo ntabwo turagera muri za Rubero. Nk'uko rero uko ibintu bimeze, imirwano ikaba ikomeye cyane. Imbone yanjye iri muri bice iravuga ko ngo imirwano ikaze cyane ngo ibyukiye muri teritwari ya Warikare muri iki gitondo, ni muri groupement ya Banakindi village ya Karinga. Mu by'ukuri agakomeza avuga ati akavuga ati imirwano itangijwe n'ingabo za wazarendo, ngo ni NDCR na CMC nibo batangije imirwano, urumva nibo batangije iyi mirwano, ndetse harimo na FDL. Bagabye ibitero bitatu kuri AFC M23. Ngo imirwano rero ngo ingabo za AFC M23 zivuye mu misozi ya miremire, ngo ni mirenire, ubwo ni miremire ashatse kwandika ya Mpeti, urumva naho ubwo batayari naho byakaze niyo bavuye, zikaba zigabye igitero cyangwa se zikaba zitabaye muri bitero birimo kugenda biba. Nk'uko rero iko ibitero bimeze mu by'ukuri hariya, imirwano ikaba iramutse ndetse imeze nabi cyane. Reka rongere mbibutse ko na hano muri Uvira cyangwa se hano mu nkengero za Uvira naho ku munsi w'ejo habereye urugamba. Ubwo iyi mirwano turaza kugenda tuyigarukaho, kuko ngo hari hamaze kugezwa n'abakontora drone b'abanya-Ukraine. Turebe uko biri buze kugenda, ariko reka tubanze tugaruke no mu mirwano abaye ku munsi w'ejo ahantu bita za Rurambo. Amakuru yangezeho nanone ndimo ndahabwa n'imbone zacu cyangwa se na drone zacu ziri hano muri mujyi wa Uvira, nuko ngo ku munsi w'ejo uwitwa Sematama ndetse na Gakufi bakoza akazi gakomeye cyane, ku buryo ngo aka kazi bakoze ngo wakabwirwa n'umuntu uri hano muri za Uvira, hano muri Uvira centre, kuko ngo byagiye kugera ku isaha saa 10 FARDC cyangwa se izingabo n'abarundi izingabo ziri kurwana ku butegetsi bw'Kinshasa, ngo barimo kugenda bazana inkomere hano muri uyu mujyi wa Uvira. Impamvu ro bazizanaga ngo kugira ngo zihabwe ubuvuzi bw'ibanze cyangwa se zihabwe mu by'ukuri zitabweho, ababone bazikomezanya hano mu gihugu cy'u Burundi, kuko ngo bapfukwaga nyine harabaga barashwe nk'akaboko kakiri kuvirirana, bagahita bagapfuka nyine byo kugutabaranya, ariko bagahita bashyira mu modoka bakabakomezanya mu gihugu cy'u Burundi. Rero ibyo byose bikaba ari ibimenyetso biri kugaragaza ko mu by'ukuri ejo M23 yagiye ibakoramo kenshi cyane. Gusa nubwo barimo kugenda bavuga ko bamwe baje hano, amakuru agakomeza avuga ko abenshi ndetse yewe ngo baba basigaye mu maboko ya Twirwano ndetse na M23, bakaba rero ngo M23 ibafite ariyo irimo kugenda ibitaho. Rero urugamba rw'ejo ngo ni urugamba rwanafatiwemo n'ibikoresho byinshi cyane,
ninkubwira ko hafatiwemo ibikoresho byinshi cyane wumve ko bakuyemo ibikoresho byinshi cyane kuko ngo ni urugamba rwagabwe ariko ngo M23 ikari yamaze kurwitegura ndetse rwose izi ko ribuze kuba ndetse ngo ku buryo bagiye kwisanga bakisanga barisa n'abari kugwa muri za ambiscade. Vincent waramutse neza? Waramutse neza Python. Urakomeye cyane. Ndaho ndakomeye, igitondo kimeze neza, kizindutse rwose hameze neza, akavura gashobora kuza kugwa ariko n'akazuba urabona ko gashobora kuboneka. Nyaboneka weje uvuga akavura, hari abantu hatwumva baba barakabuze rwose akavura buri hari ukuntu kaba kagwa muri Rubavu ariko ugasanga nk'iburasirazuba harakakaye, wagera mu majyepfo ugasanga ni ibibazo, mu majyepfo y'uburengerazuba ugasanga ni ibibazo. Ubwo rero wenda uzajya ukavuga mu gihe rwose nko muri ya mezi n'ubundi y'imvura. Vincent, iki tuzindero ni amakuru n'ubundi nicyo kituzanye. Bwana Vincent, ndagira ngo duhere amakuru yacu hano muri Sud Kivu, aho ku munsi w'ejo ingabo ziri kurwana ku butegetsi bwa Kinshasa zongeye gukorwamo cyangwa se zongeye guhura n'akazi gakomeye cyane hariya muri za Rurambo. Ni ibintu byari bikomeye kubera ko ingabo z'abarundi, ingabo za FARDC wazeno ndetse na FDLR yego bahuye n'uruva gusenya igihe bateraga za Rurambo kubera yuko twirwanaho nyine batwirwanaho mu mbaraga zabo nyine bafite, babashije kwirwanaho bakubita ingabo zirwana ku ruhande rwa guverinoma ya Kinshasa. Amadubu ngo ari yabaye amadubu pe, amadubu yakubise abantu hafi 100 yarashe, harimo ababashije gutwarwa n'ingabo z'abarundi kubera ko nabo n'abarwanyi mwa bino bice. Ariko abandi benshi amadubu nayo yabatwaye, babaka intwaro nyinshi za 12 za AK47 n'ibindi byinshi cyane n'amasasu na za matekwa. Rwose ntabwo ari ibintu byari byoroshye kubera ko ihuriro ry'ingabo zirwana kuri leta ya Kinshasa zahuye n'akaga gakomeye cyane kuko bakomeretse bamwe, ingabo z'abarundi zabashe kujyana babatwaye muri centre yabwira kuri centre de santé hari imbere yuko batwari Bujumbura. Ngo bari barimo guhabwa ubuvuzi bw'ibanze, ngo bari benshi cyane Vise, ngo kwisa saa 10 ngo nibwo bari bagera mu 100, barenga mu majana. Ariko amakuru ndimo ndagenda ntohoza, ndimo kugenda amenya ngo nuko ngo bari abasirikare ngo hari n'abari kugira ngo batazasubira ku rugamba, ngo hari harimo n'abari bari kwirasa kugira ngo nyine bakomereke bagaragare nk'aho barasuye ku rugamba, ngo akareba ahantu hatari bubabare cyane ngo agire ikibazo naho akirasa kugira ngo ejo batamusubiza n'ubundi kuri field ku kibuga cy'imirwano. Erega nawe bafite ubwoba, baravuga bati uru rugamba bene wacu baruguyemo, abandi barafashwe, tubonye uburyo rero twitabara tukava hano hantu byadufasha. Babikora bakora ku buryo bwo kugira ngo nabo bitabare babashe kuva mwa bino bice kuko babona ibyo bene wabo bagenda bakorerwa amanywa n'ijoro bitoroshye. Vise ngo iriya drone ngo yazamutse ku munsi w'ejo ngo yabaga ari nk'iyo kujijisha, nibura ngo ijijisha bari gukomandinga urugamba, ngo kuko ngo baburi babonye barembye cyane baravuga ati reka dupfe kuzabura drone mu ibyo bice, wenda bahugira muri bya drone ugasa nibura bakarekera aho kuturasa tukaba twagira amahoro. Iyi nkuru wayimenye? Ariko yabatabaye rero kuko iyo iramuka idahari yari kurangira bose bafashwe matekwa. Ngo rwose ngo iyo drone yabashe gutera ubwoba twirwaneho, isa niba nk'inyuzemo umuyaga, yego bituma n'iriya mirambo ndetse na ziriya nkomere babasha kuzitwara zimwe muri zo kuko iyo itahagera ntabwo bari kubasha kubivamo. Ewana ngo byari ibindi ngo bakubitwaga amajyana amaza, ngo byo bimeze donc ngo hari akavido hano mfite kuko byari bihagaze ibintu bijyanye n'amasasu. Uzi ko abantu barasa bakagera ahantu hakirukanka ukabona nta nubwo azi niyo ari kwirukanka agana, ukabona yagiye bari kumurasa bamuhereye impande zose. Byabindi bababesha ngo bagomba kuryama ahantu hamwe. Neona gameze nk'abari noneho ikintu nabonye sinzi M23 niba ari ikoranabuhanga, niba izi drone ari zo kubakanga, ntekereza ko yabarasagiri no gufata amashusho drone ziri mu kirere ziri kubakamera, niba nazo ziri gucunga ngo zirebe uko bahagaze n'iki byose, yabarasaga drone ziri mu kirere zifata amafoto cyangwa se zifata amashusho byose, kuko ayo mafoto ubona ko yafashwe na drone mu rugamba bimeze nabi.
hano harimo ikoranabuhanga rihambaye reka yaba ku ruhande rwa M23 twirwaneho yaba ku ruhande rwa FRDC n'abambari babo bose bafite ikoranabuhanga. Rero hano harimo harakora ikoranabuhanga, harimo harakora ubumenyi busanzwe, harimo harakora ubunararibonye, byose n'intambara birimo birakora. Aha sinzi rwose ariko njye aka kantu kantunguye cyane rwose kurwana drone wayizama niba ari gucunga uruhande rukomeye, niba ari gucunga bisanzwe kugira ngo babikore barebe bamenye naho umwanzi ari. Gusikana nyine buri ruhande ruvuge ngo abo duhanganye baraha bafite ibikoresho binini. None urasa umuntu n'igikoresho afite, urasa umuntu uzi pozisiyo ahagazeho, nabyo birabafasha kugira ngo uru rugamba rubashe kugira umusaruro. Aha rero ukuntu byari bimeze, buri ruhande rwose rwatestingaga ikoranabuhanga ry'urundi ruhande. Ntabwo byari byoroshye bwana Vincent, ibintu byari ibicika rwose. Kugira neza n'umusirikare w'umurundi n'amaje n'umuntu uri hano ahangaha za Uvira nawe yakubwira Uvira warabikora n'ibitamubayeho. Umuntu wabikubwira neza n'uwo byawe akubwira ukuntu bamurashe amajya n'amazi. Turaje amajwi dutangire tuyumve. Hanyuma Vincent, ubu se tuvugana amakuru ufite uko haramutse bimeze bite, ko nabwo numva ngo biramutse bimeze nabi hano muri za Uvira? Icyoba ni cyinshi ku ngabo z'abarundi kubera cyane cyane nizo zakozwemo. Ingabo z'abarundi icyoba ni cyinshi, wazarendo y'ubusanzwe n'ubundi nabi yahoze kuko baba bahaze ibiyobyabwenge. Yego. Ariko ubundi nyuma y'uko bakubiswe nyine amajya n'amazi aratwirwaneho, n'ubundi baracyategura ibindi bitero mu bindi bice bitandukanye kuko batanyuzwe. Bavuze bati aba bantu badukubise gutya ntabwo turabavirira kuko buriya abarundi ni abihanze ugacumu. Bavuze bati n'ubundi barongera bagabe ibitero, birateganijwe yuko hari ubundi ikindi gitero kiza gukomeza mu bice bya Rurambo n'ubundi ariko zigakomeza na za Rugezi. Nuko amakuru twayabonye n'ubundi mu masaha aza ibitero biraza kongera byubure. N'iki gitondo ikiriho nuko bakiri gutabara abo ngabo bakuye ejo muri twirwaneho nyuma yuko baraswe. Batwara bajyana Bujumbura, ariko ubundi ari gutegura ikindi gitero kiga Rurambo ndetse. Yego. So turereka tuze kureba rero mu by'ukuri uko ibintu biri buze kuba bimeze. Gusa ariko hano muri Uvira ntibaze gutangara, abantu ntibaze kumirwa rwose mu masaha ari imbere tugarutse tuvuga ko moto ozopera umuriro watse rwose ibintu byagenze neza. Aho uri murata kubera yuko maze iminsi wara utangiye kwenyegezwa. Yaba M23 irawenyegeza, yaba abasirikare barwana ku ruhande rwa leta barenyegeza. Umuriro byo uraka huko utazimijwe. Wakumva Uvira ngo tombe. Wakumva ngo Uvira otombe cyangwa se ukumva rwose kuko ngo uyu muriro ushobora kwakunaragera no mu nkengero y'igihugu cy'u Burundi. Ni mu nkengero gabundi Uvira iri mu birometero 20 bingahe. Mu birometero bike cyane. Ugere Gatumba ni ibirometero 50. Ni hafi cyane rero. Ntabwo ari kure rwose ni ahantu hafi. Abantu benshi barimo kugenda bambaza hano muri message, ndimo ndabona abantu bari kunyandikira bari kumbaza ati se Jeune rwose wagize amakuru wamaze kuyategura, wateguye amakuru ati se none iby'idoha bimeze bite? Idoha reka twinjire idoha Vice, idoha bimeze bite? Do amakuru y'idoha twumve bimeze bite? Amakuru ahari. Yego. Ndateganijwe ku mugoroba mu masaha ya 3 baza gusoma icyo bise déclaration de principe. Tuyerekeje mu Kinyarwanda ni amahame azagenga amasezerano ya M23 n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Yego. Ariko ku buryo butunguranye bwaje guhinduka bishyirwa saa 5 z'uyu munsi ku wa gatandatu. Yego. Aho bari buze gusinya ayo mahame, noneho amasezerano ubutegetsi bwa Qatar bwatanze yuko agomba gusinywa mu minsi itarenze 10. Aya mahame bari buze ko basi gizwe n'ibintu bikurikira muri make navuga. Icya mbere nuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iraza kwemeranywa na AFM 23 yuko habaho agahenge nkuko tubibona nyine ni mu mpapuro, ariko ku kibuga ntabwo ariko tubibona. Icya kabiri baze kwemeranywa yuko ubuyobozi
bwa leta ya Kinshasa, bushyirwaho na leta ya Kinshasa, bwongera kugaruka mu bice bigenzurwa na M23. Icya gatatu yuko bafungura ibiganiro ku buryo bufatika, kubera yuko nubwo intumwa za M23 ziri i Doha ndetse n'iza guverinoma ya Kinshasa ziri i Doha, buriya ntabwo bicaranye. Buriya buri ruhande rwicaye mu cyumba cyarwo. Intumwa ya Qatar iragenda ikumva ibyo M23 ivuga, ikajyana urupapuro ikarushyira intumwa za Kongo, ikumva icyo zivuga, bakagenda bahana impapuro. None bakavugana buryo ki bicarana. Ariko M23 nayo iravuga iti ibi ngibi tugiye gusinyana, turifuza natwe ibi. Ati turifuza yuko murekura abafungwa mufunze, turifuza yuko amabanki muyafungura, ati kandi ibitaro biri mu bice dukontorora bikabona imiti. Yego. M23 turiye yifuza, ariko ubutegetsi bwa Kinshasa bukavuga ati ntabwo tubikozwe ibyo mwifuza. Icyo twifuza ni uko muva mu bice mufite, cyane cyane umujyi wa Bukavu ndetse n'umujyi wa Goma, mukerekeza Bunagana. Ati kandi hagati y'ingabo za AFM 23 n'ingabo za leta hakajyamo izindi ngabo z'amahanga. Nibyo twabonye, ariko turamenya niba biraza gushyirwa mu bikorwa. Kadutegereza amasaha ya saa 5 ntabwo ari kure, tuze kureba biraza gusinya. Ubwo saa 5, ubwo bivuze ngo mu kiganiro cyacu kiri cya saa 6 cyangwa se muri update abantu badukurikiye babe bari tare, turaza kubagezaho amakuru hariya uko biri buze kuba byagenze. Rwose amakuru ahari ni uko mu masaha 5 haza gusinywa amasezerano navuga amahame aza kugenderwaho kugira ngo aya masezerano hagati ya guverinoma ya Kinshasa ndetse na AFM 23 bizabashe gusinywa. Saa 5 rero hari buze gusinywa, hahita haba n'ikiganiro n'itangazamakuru cya Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga wa Qatar. None se Visa, urabona amasezerano ari businywe koko birakunda? Nta zindi mbogamizi zirimo? Leta zunze ubumwe za Amerika zabashyizeho igitutu ko mu minsi 10 ugomba kuba bamaze gusinya amasezerano. Ikirasinywa ntabwo ari amasezerano, ni amahame azagenderwaho mu masezerano. Yewe. Nicyo twita mu Gifaransa déclaration de principe. None se ibi bimwe mu turasabaga barabyubahirije, barabyemeye? Ntabwo M23 ibyo yasabwaga byashyizemo, kubera yuko ntabwo ari amasezerano ari businywe. Déclaration de principe icyo bivuga ni amahame y'ingenzi ari bugenderweho mu bizasinywa. Ariko buri ubwo wemeye kuzasinya, kandi buriya ubwo uba wemeye kuzayasinya, ubwo bivuze ngo n'ibyo bya bindi byose bugize ubwo nabo babemeye kubikora, kubyubahiriza. Oya, ntabwo baba babyemeye, kubera yuko déclaration de principe icyo bivuga ni amahame y'ingenzi azagenderwaho, ibyo bindi biza mu biganiro. Reka tuze kubireba ubwo kuri ayo masaha. Urumva yuko ubutegetsi bwa Kinshasa buravuga ngo M23 ikwiye gusubira inyuma. Bakuyeho gahunda bavugaga yuko ikwiye gusubira mu birunga, bayemereye yuko yajya Bunagana, none ko ubutegetsi bwa Kinshasa buvuga, ariko ntabwo biraza muri déclaration de principe. Muri make bo barifuza ko nibura yava mu mijyi ebyiri, umujyi wa Bukavu na Goma, ikagenda ikajya za Bunagana. None hataza ingabo, bashobora kuzana East Africa, bashobora kuzana SADC, bashobora kuzana UN, zikajya hagati noneho y'ingabo za leta n'ingabo za M23. Bo niko bifuza, ariko ibyo ntabwo biri muri déclaration de principe, biri mu byifuzo bya Kongo. M23 nayo ikifuza yuko byaguma mu ibyo bice, kandi amabanki agafungurwa n'ibitaro bigenzurwa, biri mu bice bigenzurwa na M23 nabyo bikongera bigakora mu buryo bibona n'imiti ivuye Kinshasa. Ariko ibyo ntabwo bijya muri déclaration de principe, ni ibiza ahubwo nyuma bikazaganirwaho kugira ngo bishyirwe mu masezerano. Dukomeze n'andi makuru. Human Rights Watch yongeye kwibasira u Rwanda, irushinja gufasha M23 Vise. Nibyo ni uyu muryango urabizi nyine kuvuga ko uharanira uburenganzira bwa muntu. Wongeye kwibasira u Rwanda nyine urushinja kubuza abantu ubwisanzure, gufasha umutwe wa M23
kwanga kwakira umukozi wayo n'ibindi byinshi. Urabizi yuko ibi ngibi Human Rights Watch yabihereye muri 2021 ikavuga yuko mu by'ukuri intumwa z'u Rwanda ibyo zagaragaje zivuga yuko zishyigikiye ibyifuzo 160 byari byagejejwe ku Rwanda, ariko byari ibyifuzo byinshi byari byatanzwe n'umuryango w'abibumbye ishami ryawo riharanira uburenganzira bwa muntu. Bari batanze ingingo zigera muri 284 yego zirimo izo kubona ubutabera, imiti, imiterere ya gereza, uburenganzira bwo kuvuga no kwishyura ukizana ndetse n'ibindi byinshi. Ibi ngibi rero Human Rights Watch iravuga ngo hari ibyabashije gukosoka ariko hari n'ibitarakosotse. Yego iravuga ati urebye ko uburyo ihohoterwa rikabije rikorwa mu magereza ndetse no mu bindi bice bitandukanye, atubona byaragabanutse, atari ko mu 23 iracyabona ubufasha butangwa n'u Rwanda. Atabataka ntabwo yisanzuye ndetse n'itangazamakuru ngo ntabwo ryigenga, ngo abatavuga rumwe n'ubutegetsi ngo babayeho nabi cyangwa utegamiye kuri leta ngo bakomeze gukorerwa mu by'ukuri akarengane ngo ntabwo bitanzura. ubona hari ibintu byinshi Human Rights Watch yacyuza u Rwanda, ikagaruka nyine kuri ibi ngibi bya M23 ikavuga yuko ngo intumwa za Human Rights Watch u Rwanda rwanze kuzakira. Urabona ari ibintu byinshi rero ariko utagaciro kubera yuko uburyo Human Rights Watch ikora guhera muri 1994 birazwi, ntabwo igera ivuga neza ubutegetsi bw'u Rwanda. Ubona ari nk'igitero yakabye ku Rwanda mu by'ukuri kuruharabika no kurushinja ibinyoma. Aha, reka ubwo nyine turaza kumva icyo u Rwanda narwo rushobora kuza kubivugaho kugira ngo nyine rugaragaze cyangwa se rugire icyo ruvuga kuri ibyo Human Rights Watch irimo kugenda itangaza. Vise andi makuru se uramukanye nayo mbere uko twakira amacacari. Ikindi nuko mu urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rw'Irage, yego, ubwo mu banyamategeko bakomeye mu rukiko nyine n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha, uwitwa Nicolas Kofiman yasabye urukiko yuko rukwiye kureka gukomeza gushyigikira impapuro zita muri yombi Benjamin Netanyahu, wahoze ari minisitiri w'ingabo muri Isiraheli ariko akaba na minisitiri w'intebe wa Isiraheli. Yego, ngo yuko nibakomeza gushyiraho zino mpapuro zo kumukurikirana bishobora gutuma runo rukiko ruseswa. Urabizi yuko leta zunze ubumwe za Amerika nubwo zitasinye amasezerano statut de Rome ishyiraho uru rukiko, ko ni umunyamuryango wa UN kandi utangamo amafaranga menshi kandi akaba ashyigikiye Isiraheli ku buryo icyo yashaka cyose cyashyirwa mu bikorwa. Mu gihe rero Trump atashyigikiye yuko Netanyahu atabwa muri yombi, urumva yashyiramo imbaraga zishoboka ku buryo urukiko ushobora kubona runasheshejwe. Ikindi nuko twabonye andi makuru ariko turacyatoza neza ko abameriseneri ba Romania bagarutse mu burasirazuba bwa Kongo. Abameriseneri bongeye kugaruka b'Abanyaromania? Bivuga yuko baje gutoza ingabo z'Abarundi, aho bivuga yuko hari abasirikare 26 b'abofisiye b'Abarundi bagiye gutorezwa za Lubumbashi ndetse na za Kisangani. Bavuga yuko hari abandi 235 b'Abarundi bari Kisangani nabo bazatozwa n'Abanyaromania. Iyi nkuru turacyayikurikirana neza, turaza kuyisesengura mu makuru yacu ataha kandi twamaje no kuyikoraho ubushakashatsi ku buryo bufatika. Yego. Ya, reka Vincent Rubwo ngushimire cyane, tuze gusubira mu ndi masaha, reka twakire na Macacari. Urakoze cyane. Rero twakire na Macacari kugira ngo twumve nawe amakuru aramukanye muri updates zigiye zitandukanye. Birumvikana
zibikomeje kubera muri Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka rero turebe ku munsi w'ejo, hari byinshi harimo aragenda dukurikirana. Macaca, waramutse neza? Aramutse mwana muto bwana Fighter. Urakomeye cyane. Ndakomeye kabisa, ndashima Imana. Hanyuma rero abantu bari bagutegereje kugira ngo tugezo update cyangwa se tugeze amakuru ajya atandukanye, yaba ay'imirwano cyangwa se ya politike ku ruhande rwa M23 AFC ndetse na guverinema uko bihagaze. Ndagira ngo bwana Mashashari, umwanya n'uwawe, tubwire uko ibintu bihagaze, yaba ibyabaye ku mugoroba washize ndetse nuko biramutse muri iki gitondo mu by'ukuri mu bice bigiye bitandukanye. Urakoze cyane bwana Fighter, ndetse nsuhuza abakozi ba Jeune Official kandi mbifuriza kugira Imana ndetse n'amafaranga. Turatangirira muri territoire ya Rucuru bwana Fighter, hakomeje kubera imirwano muri axe nyinshi, cyane cyane muri territoire ya Rucuru. Imirwano yakomereje muri groupement ya Bukombo, groupement ya Tongo. Izo groupement ukwere ari ebyiri, M23 umunsi w'ejo yiriwe iri guhiga Bokware, ikitwa Wazalendo ndetse n'abafatanyabikorwa babo. ubwo abo ngabo mvuga ni FDLR. Ni mu duce twinshi turimo aho bita za Mushababwe ndetse n'utundi duce turi aho ngaho hafi y'aho bita Butare ya Bambo. Ariko kandi mu by'ukuri byaje kurangira si imirwano gusa wenda tugiye kugarukaho, ahubwo uko byaje kuba nuko M23 nyuma y'uko mvuze style iyo Dominique Ndaruhutse yapanze y'ukuntu azajya agaba ibitero, ari ukubura ibikoresho ndetse kuba biri kugenda bimushirana, yuko yagiye afata abasirikare 5 akabashyira muri village, abandi 5 ubwo n'urusisiro, abandi 5 muri village, abandi 5 muri village, noneho bakajya barasa amasasu. Noneho ya masasu hanyuma M23 yanyarukirayo igasanga bavuye. Ibyo ngibyo rero byaje gutuma M23 nayo ihindura umuvuno, uburyo bwo kubahiga. Yawuhinduye ite? Yahise itanga icyitwa ultimatum ku baturage ko byagaragaye ko abaturage bo muri izi groupement bamwe na bamwe insisiro zimwe na zimwe usanga ari abafatanyabikorwa bizinyatura kuko ari abana babo ndetse abandi akaba ari ababyeyi babo. Babahaye rero ultimatum cyangwa se igihe ntarengwa, babahaye iminsi 2 ngo kuba bavuye mu bice barimo abaturage bakavamo bakajya ahantu M23 ishaka ko bajya kugira ngo bakore operation neza. Urabona ko rero shobora kuba nka ya operation n'ubundi bakoreye ahangaha muri parike ya Virunga, ubwo bagize batya bakajya bafata ibisasu bakabibarundaho, biza kurangira FDLR nyinshi zivuyemo zigiye muri ibyo bice ndetse zigiye no muri za Warikare, kubera ko ubundi ahangaha bari bahereye muri parike byari biteye ari menace nini cyane kuri M23. Ubwo rero ni iminsi 2 kugira ngo bavuye mu bice byabo. Turaza kuba tubikurikirana turebe ese abaturage baraza kubyubahiriza cyangwa se yenda ntibari bubyubahirize, kugira ngo turebe niba hari indi imigambi M23 ishobora gufata anga muri territoire ya Rucuru. Nyemere wenda muri territoire ya Rucuru duse nk'abavuyemo tugaruke muri territoire n'ubundi yahangaha muri Fizi. Ubwo twamaze kugera muri Kivu y'Amajyepfo, naho hakomeje kuvugwa byinshi. Imirwano yabaye ku munsi w'ejo, nkeka ko mu by'ukuri nta batarayivuze, yagiye igarukwaho n'ibinyamakuru byinshi, cyane cyane yabereye mu Rurambo ndetse na za Gahororo. Kugeza amagingo ya rero amakuru biravugwa ko ngo n'ubundi haramukiye imirwano ikomeye, ikitwa umusirikare w'umurundi FRDC ndetse n'abambari babo baranze barongeye babyukire bagaba ibitero kuri twirwaneho muri ibi bice. Amakuru ahari rero ngo nuko mu masaha yo muri gitondo ngo habaye ambushe ikomeye cyane, mu by'ukuri ngo batezwe ambushe ngo ndetse ngo iteye ubwoba, ngo hanyuma n'ubundi nk'uko bakomeje kugenda babivuga ngo babiteguye. Yego, nk'uko bagiye babivuga ngo ni umushyitsi, bo basigaye babita ngo ni abashyitsi baba baje kubatera mu Rurambo, ngo bari babiteguye ngo ku rwego rudasanzwe. Ngo hanyuma mu by'ukuri bikaba biri kuvuga ko ngo n'ubundi hongeye gufatwa izindi mbunda muri iki gitondo,
ngo nk'izafashwe ku munsi w'ejo. Bwana Faita, ku munsi w'ejo bivugwa ko hafashwe imbuto nyinshi ngo zirimo ndetse na za 12 babandi bakunze kwita mu cyongereza ngo ni 12 zafashwe zigeze mu by'ukuri benshi baravuga ngo hari 2, abandi bakavuga ngo hari 3 n'izindi zigiye zitandukanye. Bavuga ko nanone hongeye gufatwa izindi ngo ndetse umusirikare mu by'ukuri w'igihugu cy'u Burundi hariya akabangwa ariko hatesekera ku rwego rukomeye cyane. Aho rero ni muri Kivu y'Amajyepfo, imirwanire haramukiye. Ubu wenda nta ripoti turabona, ntabwo turamenya ripoti ya risasi n'abajeruhi, ese ni bangahe baba bahaguye, ese ababa bafashwe ni bangahe. Ibyo ngibyo nibyo mu by'ukuri tugiye gukurikirana, hanyuma tukaza wenda kugeza ku bakozi bacu mu makuru yacu ari imbere. Ikindi wenda twavuga ko n'ubundi twagaruka kuri ya drone n'ubundi nk'uko mwayigarutseho, biravuga ko nebo n'ubundi izi drone n'ubundi ngo ziri kujya ziza. Bari bavuze ko ari drone imwe n'ubundi ari nayo yarashwe, ariko kandi amakuru tugenda tubwira ko zari ebyiri, imwe ngo yahise ndetse inakomeza, uretse iyi yarashwe ikagwa mu gace ka Birava, indi yahise ngo ikomeza irongera isubirayo. Amakuru ahari ngo nuko n'ubundi ngo iramutse izunguruka. Ni drone ya kabiri, iriya nayo ngo mu kuraswa kwayo ngo nuko yari yavogereye ndetse ikaza kuraswa ubwa mbere, ndetse iraswa n'ubwa kabiri. Numa ngo yaraswe kabiri kugira ngo ihanurwe igwe hasi. Ahubwo igitangaje Bwana Faita nuko icyitwa Wazalendo, nuko icyitwa iriya mitwe yose ku mbuga zabo batangiye kwandika ngo ni drone ya M23. Ubu niko batangiye kugenda babyandika. Gusa ni ibisanzwe bakunze kubikora, wenda ibyo ngibyo wenda ntabwo dushobora kwenda kubitindaho, bikunze kuvugwa kenshi na kenshi. Hanyuma ariko se iyo drone yarashwe hari ibimenyetso bigaragaza ko yarashwe, ubundi yaraswaga tukabona nk'ibishushungwa byayo cyangwa se nk'ibisigazwa byayo byarashwe. Abo bavuga ko yarashwe yaba wenda kuri kote ya FARDC ya guverinema cyangwa se kuri kote ya M23, hari igisigi cy'iyo drone cyaba cyagaragaye? Kirahari Bwana Faita, ngenda gifite ahangaha wenda mu kanya ngiye namaze kukibona. Ni ikintu kimeze ni igisigisigi cyayo kimeze igitiyo cy'icyuma gishobora kuba kinyuramwo amazi, nicyo cyabonetse cyaguye hariya Birava. Wenda icyo twavuga wenda kigaragaza ko ari drone ya FARDC cyangwa se wenda y'igisirikare cy'u Burundi nk'uko byagiye bitangazwa, nuko yaguye muri access zikontororwa na M23, kuko Birava ikontororwa na M23. Nta kuntu rero warasira drone wakwirasira drone yawe. Ibyo ngibyo urumva ko byanga bikunze ni ibintu bisa nkaho bitashoboka. Icyo nicyo cyemeza neza yuko drone byanga bikunze ari ya FARDC cyangwa se ari ya coalition muri rusange. Ibisigisigi byo birahari Bwana Faita. Aha, niba ibisigisigi bihari rero ubwo uze kubinyohereza mu kanya kugira ngo tubishire no ku rubuga kuri za platform zacu abantu banabibone, banagire na comment bagira mu by'ukuri ku bigendanye n'iyo drone cyangwa se n'iryo raswa ry'izo drone. Amacica ndabizi ufite update nyinshi cyane, ariko banza utubwire hano muri Warikare ngo haramukiye urugamba rukomeye cyane. Urugamba rwa Warikare ngo ni M23, ngo ni nyuma yuko hariya ngo hari hamaze gutegurwa abasirikare benshi, harimo n'aba bacancu b'abanya-Ukraine ngo bazi kugurutsa ibintu bijyanye na za drone. Ubu ngo bazingiye bari hagati nk'ururimi, ngo ntago bazi ko bari buve hariya ahantu. Yes, birumvikana ni muri territoire ya Warikare naho hari hamaze iminsi nta kihavugwa, ndetse hasa nkaho hari umutuzo, gusa hakavugwa ngo imyiteguro idasanzwe twagiye tuyigarukaho, ariko kandi nkuko ndetse ubwabo bafungiwe muri axe ya za Kibuwa agace, ndetse kugeza amagingo ya Kamingazi twagiye tukavugaho byinshi. Na gace n'ubundi gasa nkaho n'ubundi gakunze kugira gace kakwaberamo imirwano iyi Mingazi. Amakuru atugera tubwira ko ndetse kaje no gukomozwaho na Lawrence Kanyuka ubwo yagiranaga ubwo yatangaga itangazo ku munsi w'ejo, ndetse itangazo navuga ko ari ibyakasa mutwe, ndetse byagaragaza ko byanga bikunze yuko hagiye kubaho imirwano, nubwo ibindi bikomeje kugenda bivugwa ko uyu mu kanya kagiye gusinywa amasezerano, ndetse bivuga ko ashobora guhagarika imirwano. Ariko muri territoire ya Warikare biravugwa haramukiye imirwano muri axe n'ubundi yahangaza Mingazi, ndetse nahangaha
muri direction ndetse yanga mu bice bya za Kibu. Amakuru ahari aravuga ko ngo M23 ishobora kuba yakoze kagakoryo kayo kakandi ko kudeborda, ikunze kugakora rimwe na rimwe iyo byabaye ngombwa ikadeborda igaca muri axe bivugwa ko zoba hatarimo umwanzi, ubwo ushobora kuba uturutse muri axe ya za Gasopo ukadeborda ugakata ukanyura mu gace ka Kayirenge ugata n'uwageze imbere gatoya, hanyuma umwanzi agasigara hagati. Bibaye rero ndetse ubugira kabiri n'uyu munsi byabaye kugeza amagingo ya aho bivugwa ko bari kurasana, ariko ngo cyane cyane abangaba bakaba kurasana ngo bashaka inzira ishobora wenda kubaperimeta gukora withdraw kugira ngo begere inyuma n'ubundi basubire Walikale centre. Nkuko ubigarutseho harakekwa ko cyangwa haravugwa ko hashobora kuba harimo n'aba bacancuro, ndetse nkuko byavuzwe ku munsi w'ejo yuko ndetse hari n'umuca abacancuro bageze kuri babiri barasiwe ahangaha mu Rurambo. Hari amakuru yavuze ko hari abacancuro barasiwe mu Rurambo bageze kuri babiri, bivuga ko ari abo muri Blackwater, bikavuga ko ngo undi umwe imbumbe kabisa ngo ushobora kuba yarafashwe, nubwo wenda kuvuga ko yafashwe ma 23 kugeza amagingo yangaya abo yafashe cyane cyane abaruhu rwera idakunze kubagaragaza, tukibaza impamvu itabagaragaza kugeza amagingo yangaya. Wenda turabimenya keretse twazashaka ukuntu twabibaza bamwe mu bayobozi, ariko abaruhu rwera wari ukuntu ngo hajya kinwa deal hanyuma bakabarekura ariko hagize igitangwa, kuko barabike ko bagiye bafatwa, twagiye tubivuga haba muri Walikale haba hehe, ariko bikarangira nta n'umwe ugaragajwe mu itangazamakuru. Bako rero hari ukuntu bajya barekurwa hamaze gukinwa ibijyanye n'amadiru amwe n'amwe, ndetse akagira ngo igitangwa bandi bakabarekura batabatanze mwita. Hanyuma duhita twerekeza muri territoire ya Masibwa Faita, wenda tuvuye ahangaha Walikale turaza amakuru yacu iraza kuba iremereye cyane ko kugeza ubu ngubu nabo bakirwana reba niba bakata basenya urwo rukuta usa nkaho rwamaze kubazingira, kuko ntibavansa ntabwo bazivansinga, ahubwo icyo bashobora gukora no gusubira inyuma, kandi no gusubira inyuma Abdul Wahabo ariwe mu 23 isa nkaho yamaze mu by'ukuri kuba guta. Nyuma muri territoire ya Masisi bikomeje guhindura isura, ni mu nkengero za territoire ya Walikale cyane muri groupement ya Buabo, n'ubundi ni mu duce tugeze muri tubiri muri groupement ya Bugabo ndetse mu gace ka Shuba, ariko kandi no direction yanga muri Gatoyi ni imwe muri secteur nazo kugeza amagingo ya Gatoyi centre ntabwo ifitwe na 23, ariko Gatoyi centre inyengero zayo zirimo mu 23. Rero imirwano iramukiye mu groupement ya Bugabo ndetse no muri secteur ya Gatoyi, aho kubera imirwano ikomeye cyane muri zo acte zifite aho zihuye, ndavuga groupement ya Bugabo ni Gatoyi bifite aho bihuye, ndetse byose bikakoze kuri territoire ya Walikale. Urumva ko byanga bikunze ibi byabereye muri Bugabo birumvikana ngo ni umujinya mwinshi wo 23 yageze nyuma yuko Wazalendo bagerageje gupenetra bakinjira bakaza hafi ya za Gisuma bagatema inka ndetse n'izindi bakazisahura. Mu by'ukuri 23 rero yarakaye mu kubakurikira, yamaze mu by'ukuri kugera no mu birindiro byabo biherereye muri uduce turimo za Showa ndetse n'utundi duce turimo za Mitembe. Ni uduce rero turi mu mupaka na Walikale, cyane ko agasozi ka Gasopo kugeza ubu ngubu amakuru angera harambwira ko FDL na Wazalendo bakigakontorora, ariko 23 ikaba iri munsi yako, ikaba ihari, bakaba badafite ubwinyagamburiro cyane ko amasantere manini ari M23 ya control yo muri ibi bice. Hanyuma wenda tukiri komoza kuri territoire ya Masisi ku munsi w'ejo nibwo witwa Colonel Gifaru, uyu nguyu arazwi yajoininze kera cyane, arazwi n'umukoloneli wo muri M23. Ku munsi w'ejo nibwo yazanye abayobozi ba Wazalendo bageze kuri bane, yego bari bane bafite amapeti ya colonel bajoininze. Bivugwa ko abasirikare babo ngo bamaze koherezwa intuza n'ubundi muri Rucumo, aho bagiye nabo gutorezwayo. Amakuru hari rero
ku munsi w'ejo ndetse twagerageje no kubibonera n'aba ofisiye bari bamaze kugezwa ahangaha mu mujyi wa Goma ubwo bari bagiye ndetse kuganira na bamwe mu bayobozi ba M23. Umwe ni umukomanda batayo yego ubwo afite ipeti rya colonel mu mutwe mu cyangwa se mu kwa yabaga kwa generali General Kigingi urumva iyo ni Pareko FF. Uyu Kigingi nawe utavugwaho rumwe bitewe no kutumvikana na bagenzi be, avuga ko atumvikana na Mutayomba ngo kandi ntiyumvikane n'uyu witwa n'aba bandi mu by'ukuri bakunze kujya gusahura abaturage bakabasahura inka. Benshi bakaba bamushinja ngo kuba ari kolabora cyangwa se ngo afitanye imikoranire yihariye ndetse yihishe na M23, akaba ariko bamuvuga ndetse bakaba batamwizera cyane cyane esprit y'ubu extremisme arayifite yego ariko ntabwo iri ku rwego rwa bagenzi be. Urumva bo abandi bo bararengeje ariko we mu by'ukuri hari ukuntu ageramo bikagaragara ko ashyiramo imiyaga, bakavuga ko rero bashobora kuba akorana na M23. Abasirikare biwe rero bakomeje nabo kumuvaho cyane cyane ko yamaze kuba arwana na Mutayomba akamanuka agahunga, akaba yarerekeje muri Warikare agahungira muri Waloa Yungu na Waloa Loba no duce na amagurupe mahereye muri territoire ya Warikare muri groupement muri sheferi ya Wanyanga, akaba ariho bamaze kuba bahungira muri rusange. Akaba ari byinshi mu by'ukuri bikomeje kugenda bivugwa kuri uyu mugabo, kabivuga ko igihe kizagera byaba ngombwa uyu mugabo agahita ajoininga ndetse n'ingabo ze zose nk'uko mu by'ukuri abangaba batavuga rumwe nawe bakomeza kugenda bamushinja. Hanyuma wenda andi makuru wenda dushobora kugarukaho nuko kugeza amagingo aya ngaya bivugwa ko uyu munsi tariki 18 ndetse mu masaha 19 plito niyo zona nashaka kuvuga 18 harejo bivugwa ko hashobora kuza gusinywa amasezerano y'Idoha ngo ndetse bya bindi bakunze kwita ama declaration de principe ngo cyangwa se ibibanziriza amasezerano bishobora kuba ngo hari ibyumvikanyweho kugeza amagingo ya bitarashirwa ahagaragara. Tukaba turi buze kubimenya ngo mu kanya saa 5 tukaba ariho amasezerano ari buze gusinywa. Ibi rero nibyo mu by'ukuri kugeza amagingo ya dukomeje kugenda dukurikirana, hanyuma wenda abakunzi bacu turaza kugenda tubabwira uko gahunda zose zimeze. Hanyuma abajenerali bakomeje gufungwa bwana Faita n'ubundi nyuma y'abajenerali uyu Christian Chiwewe Songesa, nyuma n'abandi bajenerali bagiye batandukanye witwa Frank Ntumba, uwo bita General Frank Ntumba nawe yamaze mu by'ukuri gufatwa. Twabigarutse ku munsi w'ejo tusa n'ababikomojeho aho byakekwaga yuko yahamagawe ngo atange ubusobanuro cyangwa se bakunze kwita audition. Makuru rero nuko nyuma yo kubazwa kuri 17 noneho kera kabaye yamaze gutarwa bwa nawe mu mvuto, akaba yamaze kubagezwa aho ntabwo niba itacecekerwa simbizi aho bagenzi be baherereye. Akaba ngumwana Faita ngo ari abajenerali ngo bageze ngo kuri 64 ngo bose ngo bazajya bagenda bafatwa n'abajenerali b'igihugu cyose. Mu by'ukuri ntibyumvikana ngo n'abajenerali 60 n'abandi kuko Kongo ifite abajenerali benshi bose bashobora mu by'ukuri gupanga ikintu nikigerweho kuko niba babikekwa akaba ari ukuri. Hari 29 baswahilifone twigeze tuvuga umure hamaze kwiyongera abatari bake aho bigenda bivugwa ko na generale Masunzu nawe ashobora kuzababonekamo, akaba ari nayo ntandaro yo kuba yarabaye destitué cyangwa se yaravanwe mu icyo navuga mu nshingano ziwe. Ubu ngubu akaba mu by'ukuri ari uwaho ngaho. Gusa mu kanya gashize ubwo nari navugaga amakuru ya muri Kivu y'Amajyepfo, hari unyandikira arambwira ati muri sheferi ya Ngweshe muri groupement muri sheferi ya Ngweshe muri territoire ya Warungu ngo mu kanya ibirindiro bya Wazalendo byari bihaherereye ngo biratwitswe. No muvandimwe uhisubimbira arambwira ati ibirindiro bya coalition biratwitswe ngo ndetse ba 23 yo ngikomeje ku advancinga ngo ndetse ngo bakaba bakeneye n'undi kwerekera muri Nzibira. Urabona ko uduce twose
Lawrence Kanyuka yavuze ko hava menace basa nkaho bari kutwitaho bari kwerekezayo. Twavuze sentire ya Bunyakiri, iyi sentire barayifunze kandi twavuze ko Bunyakiri ndetse Lawrence Kanyuka yikomojeho. Twavuze warikare nayo murumva ni imirwano iri kuhabera, bavugaga ko aho za Mingazi hari kuva aduyi ndetse hari kurundwa n'abasirikare. Twavuze n'ubundi axe ya Uvira birumvikana niba imirwano iri kubera imurenge ni maho plateau ndetse bagarutse no mu zindi axe zigiye zitandukanye. Urumva rero niba na Shabunda nayo bayivuzeho, niba bari kwerekeza muri Nzibira iri muri Shabunda, bakavuga ko ngo abarundi berekejwe yari benshi, noneho bakaba batwitse ibirindiro bya Ngweshe ni muri Warungu werekera n'ubundi Nzibira. Birumvikana ko bashobora kuba bari kwerekeza muri territoire ya Shabunda bwana Fighter, bikaba atari ibintu byoroshye. Imbere hakaba hatwikiye byinshi, ikadutegereza amasezerano, hanyuma turindire n'ibindi bigiye bitandukanye bishobora kuba bigiye kubera muri acte zigiye zitandukanye. Urakoze cyane bwana Macacari. Ubwo turaza kugaruka niba biri buze kuba ku isaha 5:00, ubwo turagaruka mu kiganiro. Ntekereza ko turaza atuzanya amakuru ahagije cyangwa se yuzuye. Turaba turafite yuzuye kabisa kuko byanga bikunze biraba byasohotse. Byari biteganyijwe gusohoka ku munsi w'ejo birangira bita sinywe. Uyu munsi rero 5:00 ngo baraba basinye, ubwo turabikurikirana amakuru yacu ari imbere, turaba turi tayari kabisa kugira ngo tubibabwire uko bimeze. Sawa, ubwo turaza gusubira Macacari. Koze cyane. Bakunze Jeune Official rero mu by'ukuri nuko amakuru muri iki gitondo yarateguye. Ubwo andi makuru turaza kugenda tuyagaruka mu yandi masaha. Mukomeze munogerwe n'ibiganiro byacu kandi weekend ikomeze kubabera nziza. Turabakunda cyane. Ciao. Roho nzima itura mu mubiri muzima. Kwivuza bisaba gushishoza. Tukirinda imiti ikoze mu binyabutabire, tukagana imiti ikomoka ku bimera ikoranye ubuhanga n'ikoranabuhanga. Prime Health Infinity yabazaniye ubuvuzi mpuzamahanga Chinese medicine bukoresha imiti ikoze mu bimera 100%. Fasha by'umwihariko abafite indwara za diabete, umuvuduko w'amaraso, impyiko, hepatite B n'izindi ndwara z'umwijima, amara, amibe, hemorrhoide, asima, sinezite n'izindi. Bya prostate, kubura ubushake cyangwa gucika intege mu byo gutera akabariro. Ababyeyi bazahajwe n'ibibyimba byo mu nda, infection, ibibazo by'imihango, kubura ubushake no kutabyara, tubakoraho rikaka. Prime Health Infinity ikorera i Kigali ku Kimironko inyuma y'isoko ku muhanda ujya Kigali Parent School. Dukorera kandi mu mujyi wa Gisenyi kunsi yahoze gare umanukiye kuri Avenue kwa Clave. Prime Health Infinity ubu yamaze kugeza stock y'imiti muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kugira ngo abari muri Canada, Australia na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mwese bariho mwishyurira imiti kandi bagera hari hituruje kitarenze iminsi 2. Nta mpamvu yo kongera gutumiza imiti mari gihe kirekire bikaba byakuviramo no kubura amafaranga yawe. Ibihugu by'Iburayi nka Finland, Ubwongereza, Ububirigi, Ubufaransa na Brazil ndetse n'ibindi bihugu bya Afrika dukoresha posta na DHL, namwe imiti kabageraho mu gihe kitarenze iminsi 5. Duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp 788 99 95 05 76.